Hello, ikaze kuri channel yacu ya Ange TV. Ndabasuje mwese mbifurije amahoro y'Imana. Uyu munsi tuje kuganira ku kiganiro kijyanye n'abakoresha bo mu rugo n'abakozi. Mwese murahawe ikaze. Twiganirire. Uri umukoresha ufite umukozi wo mu rugo. Ese ubanyeho nawe gute? Umubaniye neza cyangwa umubaniye nabi? Njye mu buzima busanzwe naje gusanga abakozi bo mu rugo bakunda guhura n'ibibazo bitandukanye, ingorane zitandukanye, bateshwa agaciro cyane, ntago ari bose ariko abenshi. Ijambo umukozi wo mu rugo ntago mbese riteshwa agaciro cyane cyane, kandi nyamara nabo ni ukuri bagakwiye guhabwa agaciro kuko nabo bafite icyo bamaze. Ni abakozi nk'abandi. Wowe uri umukoresha ufite umukozi wo mu rugo, umufashe nabi. Hariho bamusanga amufashe nabi, amutuka, agira gute, akamwima ibyo kurya, akagira gute, kandi yarangiza akamusigira ibyo guteka bye ari bwariye. Mubakira ngo ibyo guteka nyine ari bwamutekere, kandi we yamubujije kurya. Uribaza icyo kintu? Akabiteka uko byakabaye akabimuhereza. Ubizi neza ko umukozi wawe atariye, ukicara ukarya. Mwajye mubaha agaciro ko nabo ari abantu. Mukoresha wowe ufata umukozi nabi, wajya umuha agaciro, jya umuha nawe yirire ku biryo, bimwicisha inzara nawe ni umuntu. Mwajye mutekereza kuko abakozi banyu baba bafite ubuzima bwanyu mu biganza, nibo baba bafite ubuzima bwanyu mu biganza. Wowe mukozi wo mu rugo ufashweho nabi, ubayeho mu buzima bumeze gutyo butandukanye, butameze neza, niyo butaba bumeze gutyo gutya, wenda bumeze ukundi kuntu butakumereye neza, ihangane. Wowe ntuzajyeho ngo urakare cyane, ngo ubigire birebire, ukomeze umujinya. Nukomeza umujinya uzakora ikintu kitari cyiza. Kuko burya uburakari bwinshi butera ibicumuro. Ni ukuri, ihangane muri ubwo buzima bwose ubayemo, ariko ukore akazi kawe neza utuje. Ntukazajya uguma kwiremereza umutima cyane ngo kubera ko ugafashe nabi ngo ngumye mbabaye, ngumye mfite ishavu, ngumye mfite agahinda. Iha amahoro wo gukora akazi kawe kakuzanye, ugakore. Niba ari n'utwo tubiri bari kuguha uturye uko utubonye, wihangane. Ariko ntukomeze kwibyimbisha umutima wawe, wiha amahoro utuze. Ariko n'ukuri biratanga. Yego, ntabwo ari bose, kuko hari abakoresha beza Imana ijya ibaha umugisha, hari abakoresha bafata abakozi neza cyane 100%, abiyumvise Imana ijya ibaha umugisha. Mukomereze aho ngaho, mwebwe nta rubanza muzabona imbere y'Imana, kuko mwafashe abakoresha banyu, abakozi banyu neza, mubaha ibyo kurya. Mbese nyine ntimwabaterera hariya nk'iki? Nari ngiye kuvuga ngo nk'imbwa, nyamara imbwa ahubwo zo mu bakire ziba zifite agaciro kurusha abakozi. Imbwa ishobora kurarira yewe ukaburara uri umukozi wo mu rugo. Imbwa ya bose ishobora kurarira yewe ukaburara. Barahari ni ukuri. Wowe mukoresha ufite urubanza imbere y'Imana, urarufite. Ufata umukozi wawe gutyo, urarufite.
nukuri mwagakwiye kubaha agaciro mwagakwiye kubaha agaciro mukabitaho ntabwo wamuzanye ngo ngakubere nk'ikizi sinzi uko nabivuga ni umuntu nkawe wimutesha agaciro ngo nuko ngo yitwa ngo ni umukozi wo mu rugo ni umukozi wo mu rugo pe nyine uramutegeka nyine arakubashye agize guti ariko nawe mubahe mubahire ko basa kubashye ugasanga n'ukuri hariho umukozi w'umwana mwiza cyane akajya hari umukoresha akamutuka akagira guta akamubwira ko ntacyamaze ati ntacyo umaze ntacyo ugize gute kandi inzu yawe yayikorokye yagaburiye abana bawe yanakumese ndetse yanagutekeye yakoze mbese yakoze ibishoboka byose ukaza umubwira ngo ntacyamaze noneho hari abavuga ngo ntacyamaze yarangiza akamugumiza mu rugo kubera icyo uvuze ngo we ntacyo umariye warangiza ukamugumiza mu rugo rwawe wagiye umwirukana ko ntacyo akumariye ukazana undi ukikumariye ni ukuri mwagakwiye gutekereza neza cyane wowe usize ututse umuntu uramututse uramukurugutuye urabizi neza ko usize ababa yatishimye basi nta nubwo nagarutse ngo umusabe imbabazi urabizi kuko mbese wamuhoye ubusa hari abatukwa bahowe ubusa benshi urabizi ko umuhoye ubusa umusigiye urugo rwawe noneho umusigiye urugo rwawe n'abana ati uze gutekera abana urabizi ko ari bwite ku bana bawe ese mukore mukoresha we kuba uzi neza ko usize umututse usize umubwiye nabi ntunamusabye imbabazi ngo umusigo ubona ko byibura yishimye urarangije umusigiye abana bawe ubu uri gutekereza ko we atari umuntu nkawe umujinya ufite we ntabwo yawugira basi muze mubabarira n'abana muba mwarabyaye aramugaburira afite uwo mujinya ese ubu uri kumva ari bwamugaburire neza afite umujinya umeze gutyo wamuteje imana igiha abakozi bo mu rugo kwihangana bahura n'ibigeragezo nk'ibyo ngibyo bakozi bo mu rugo mbasabye kwihangana ntuzahorere umwana ntuzagire icyo ukora kibi ku mwana ngo ni uko abakoresha bagufashe nabi jya wihangana umufate neza umwana abana nta kibazo cyawe ntuzigere ukora ikintu kibi ku mwana ngo ni uko umukoresha wawe yagufashe nabi komeza umugaburire nk'uko wari usanzwe umugaburira umwite uko bikwiriye wikorere akazi kawe witurize ntabwo ibi bintu byagakwiye mukoresha ni ukuri uzi ko ufata umukozi wawe nabi wakisubiyeho ese niba muba mutabishoboye mwagiye mureka kuwazana mukakikorera bakakikorera ko aho kugira ngo umuzane wuzurire igura muhoza ku nkeke uramutuka uragira gute wagiye ukikoreye kuba uvuze ngo nta kintu amaze kuba utakikoreye wamuzanye ngo agukorere kandi uba ubona nta kintu amaze ukabona umuntu abaye ahantu ameza angahe ndetse n'umwaka uracyamubwira ngo nta kintu amaze ibyo bintu uba ubikurura neza umwaka wose umuntu amaze ahantu cyangwa ameza angahe ngo nta kintu amaze ntabwo byagakwiye
ujya wishira mu mwanya we ari nkawe umuntu ari kukubwira ngo ntacyo maze kandi wavunitse pe wakoze ibishoboka byose ngo urebe ko byibura wamushimisha yaza yishimye oya araza ameze nk'isasu aragutuka ugasanga umukozi aho abayeho umutima we uhora uvuga ati arajaraje barahari bameze gutyo babayeho gutyo ati none haraje aranyica ni ukuri ntabwo byagakwiye mubaha agaciro bagukorera akazi kawe bagusigarira ku rugo urumva nibo bafite ubuzima bwawe mu biganza ni ukuri niba uzi ko udafata umukozi wawe neza uzi ko hari urubanza umufiteho umwegere umusaba imbabazi umenye uko witwara ku mukozi wawe mubaha agaciro nabo ni abantu aha rero dusoreje iki kiganiro mu kindi kiganiro nzaza mvuga ku bakozi nabo bazi kuzamura imitwe ku bakoresha babo niko navuga bazi kuzamura izosi ku bakoresha babo mbese nyine batitwara neza ku bakoresha babo kabone niyo haba umukoresha ari mwiza wo ukamwitwaraho nabi nabo barahari mu kindi kiganiro nibo tuzaganira nkeneye komantere zanyu murumva nkeneye komantere zanyu muze mumbwire ese nawe nyine witegura kuzashaka umukozi nawe iyi nama irakureba nduzi ko ari inama iki kiganiro kirakureba uzamenye uko ufata neza umukozi wawe ni ukuri murakoze rero ndabashimiye abatarakora subscribe mbasabe gukora subscribe abatarakanda like mukande like ndetse n'umuntu ankorere share murakoze.